Uyu munsi mugiye gutsindira amafaranga 2020, ariko kugira ngo mbere yuko tubyinjiramo ndagira ngo mbibutse yuko mu kwezi gutandaza kuza kuba ndi mu Rwanda. Niyo mpamvu muri iyi minsi ndimo ndabakorera bino bintu byo kuba byuko mugiye gutsindira ibihembo byinshi, impano nyinshi, byose abantu bose bazabitsindira bazabifata nahageze mu kwezi gutaha kwa gatandatu. Ubu ngubu nta muntu n'umwe uzongera gutsindira ikintu ngo tukimwoherereze nk'uko bisa nzwe, ahubwo ugomba kuza kukifatira kuko hagiye hazamo amanyanga y'abantu batubwira ngo niwe watsinze tukakimwoherereza kandi atariwe. Nukuza kubyifatira kuri Ria Shop Inyamirambo. Noneho rero iyo naje mu Rwanda ikindi kintu dukora nuko mbagira inama ku bintu byerekeranye n'uruhu. Nimba uri umuntu wifuza ko nkureba bitewe n'uruhu rwawe nkakugira inama y'amavuta meza wakoresha, nimba uri umuntu ufite ibiheri, amatashe, bino bintu byose tuvugira hano kuri iyi cano, ibyo bibazo byose turi kubikemura. Ariko mbonana n'abantu bafashe rendezvous gusa, ugomba kwaka rendezvous kuri iyi nimero bakumera umunsi n'isaha tuzabonaniraho, ubundi ukaza tukicara tukaganira nkakugira inama ni kuri iyo nimero. Ubwo rero ikindi kintu ndi gukora muri iyi minsi kuri Instagram yanjye murimo murabona hano ni iyi live naka live gatoya nari nakoze, ndababaza ati umuhungu wanjye yitwa ngo iki? Abantu benshi buramuzi izina rye, gusa ugahita utsindira ahangaha. Esperance uyu nguyu yahise atsindira iyi parfum igura 35,000, ariko kubera ko ari umuntu udakunda n'ubundi guhugu kwi nako ngo iyi parfum y'iruje arevre igura 35,000, ariko kubera ko ari umuntu udakunda ibintu by'amaruje arevre ndamuhindurira muhereza parfum kuko ari byo akunda guhumura neza. Ubwo rero nawe ntuze kuza gucikwa kuri Instagram yanjye muri iyi minsi, araza kuba hari ibihembo byinshi cyane, ndaza kuza kuba ndimo ndabahereza. Twagiye rero ku by'uyu munsi. Uyu munsi mugiye gutsindira amafaranga 10,000, ariko ni nk'ari 20,000 kubera ko iyi video iraza kuba iri hano kuri channel yanjye, ariko iri no kuri channel ya Liam. iraza kuba iri kuri izo channel ebyiri, nuko ngo hari umuntu uri buze gutsindira amafaranga hano nubona iyi video vuba ugata wiruka ukajya no kuri channel ya Liam ubundi ukanaho ugahita usubiza ikibazo ngiye kubaza, ubwo urabuhita uyatsindira ari 20,000. Umuntu umwe hano n'umuntu umwe hari ahandi. Twagiye rero ikibazo cy'uyu munsi gimeze gutya: umuhungu wanjye ari gukina n'imodoka zingahe hano? Nicyo kibazo cyonyine mufite cyo gusubiza. Umuntu ugiye kugisubiza ngiye ndahita mushyira kuri Instagram, yego ndahita mushyiraho uwatsinze, murahita mubibona kuri Instagram. Ugomba kuba uriho, mwibuke ko kugira ngo utsinde nanone ugomba kuba warakoze subscribe kuri channel yanjye na channel ya Liam unankurikirana kuri Instagram. Nibyo byonyine ukeneye kugira ngo aya mafaranga uhite uyatsindira. Twagiye, ubwo murasa kubibona namushyizeho amahirwe menshi kuri mwese, turacyari kumwe, ibihembo byinshi cyane biracyari kuza. Mukomeze, yego mukomeze, mugire ibihe byiza. Bye bye.